Yagura umurimo, kandi kuba bigeze aha, tubona Imana yarakoze ibikomeye, turayishimiye cyane. Reka twakire kandi Korali Besareri guturuka muri Paruwase ya Remera, yaje ihetswe n'umushumba Safari. Ndagira ngo begere hano tubakire kandi dukomere Imana amashyi kubwo kuba Imana ibagejeje hano, ni umugisha. Mushumba, karibu mutumurikire delegasiyo mwazanye. Asante sana. Yesu ashimwe. Nshimiye Imana se w'umwami wacu ingejeje hano mu itorero ryacu rya Tyazo, muri Paruwasi ya Tyazo, muri iri torero rya hano. Kandi reka mbishimire Imana gusanga hayobowe na muyumbe wanjye. Uyu nguyu ni umukorega inshuro 100. Yesu aguhe umugisha, mushumba. Uyu twarakuranye, turareranywa, turakorana umurimo w'Imana, turigana, tugira gute. Rero numvisha ari mu Tyazo bambwiye kujyana korali y'iwacu, nzi ko ari iwe, naje numva ndi free kandi ndishimye. Hanyuma rero mushumba n'abakristo, numvise ko korali iva mu Kirambo, nibuka ko ariyo mudugudu wawe nyirizina. Mbona rero ko mwabigize neza, mwarimu Muyumbe, gutumira Abanyakirambo. Buriya tuba dufitanye ibihango byinshi by'uburyo bwinshi. Mwakoze kuza kandi mwambaye neza, wagira namwe ngo murabe i Kigali. Na korali za hano ejo zaratunyuze, mushumba, ni beza kandi umurimo w'Imana ni mugari. Rero ndatinze, kansabe ba mwarimu bombi banyegere hano, na mama pasiteri na diyakoni na badiyakoni murimo mwihute, n'abari muri mpuzabikorwa namwe muhite ko muza kugira ngo tudatinda, tutajyana umwanya. Tubonereho no guhita ko dusaba komite ya korali, namwe muze mujye inyuma y'abayumbe b'abadiyakoni. Abagize komite mwihute cyane, Imana ibahezagire. Rero mpite ko mpamagara n'abaterankunga, mwe muharahagarara aha hasi. Abaterankunga mwaje muherekeje korali. Tubikoze gutya kugira ngo twihutishe tudatinda, kandi ntitubahe amajambo mwese, ariko reka tuvuge ibi ngibi. Icya mbere, nitwa Pasiteri Safari Edouard, ndi umushumba uri mu muhamagaro. Itorero rya Remera ryadutumye, ni Paruwase ya Remera. Ku cyicaro cy'iyo paruwase niho iyi korali n'aba bakozi bose bari aha twahagurutse tuvuye. Iyo paruwase iyoborwa n'umushumba witwa Gatanazi Justin. Hanyuma rero yaratubwiye ngo tuze, nitugera hano tuzabaramutse, dukorane namwe umurimo w'Imana. Mubanze mwakire intashyo z'umushumba n'abayumbe n'abarokore bose b'i Remera. Yesu abahezagire. Hanyuma rero uyu ni mwarimu Gilbert. Nageze i Kigali aranyakira, yari mwarimu ayoboye nyine aho ku cyicaro, aratwakira kandi atugirira ineza nyinshi. Uyu nawe ni umuyumbe, ni mwarimu, ni umuvugabutumwa w'ubushake, cyangwa w'umuhamagaro, kandi mwiza. Mushumba, uranzi ko njya amenya abantu b'abayumbe, umuntu njya kwemera ngo amanyure injiri hano abasobanutse. Yesu abaho umugisha. Hanyuma rero hanyuma uyu mukecuru sinzi, egera hino mama. Uyu umutware we yitwaga Pasiteri Andre, umushumba arabizi, yari inshuti ye cyane. Nimuca igiheke mukabona rwa rusengero ruba hejuru y'umuhanda, dore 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 niwe wakebesheje isambu mu ntambara nyinshi, aratangiza umurimo. Cyakora nanjye kugira umugisha ndahagera, ndashyigikira. Rero ageze i Kigali, umutware yarangije urugendo ari muri Paruwase ya Remera, ahangaha nyine turi. Hanyuma rero naho yamusize, ariko iri torero dore riramugaragiye, ni umwamikazi. Rimuguye neza cyane. Ya hanyuma aba bose rero ni abadiyakoni, ni abayobozi ba korali. Perezida niyegere hino. Perezida, ngwino, ngwino, ngwino. Aba ngabo ni abami ba perezida b'amakorali, ubu bafite ijambo muri iki gihugu. None rero perezida, dore itorero, hindukira bakurebe, rambura ukuboko uramukanye mu izina rya komite. Amen, amen. Ya, turi kumwe rero n'abadiyakoni bose, ntitwabarondora. Turi kumwe na komite ya korali, turi kumwe n'aba bayumbe baje bagaragiye korali nk'abaterankunga. I Kigali rero abaterankunga baba bahari ari benshi, ari aba business benshi, aburiye indege, bagiye mu mata, bagize gute. Aba niyo bashoboye kwirokora, ndetse n'ejo hari n'abandi babaruta. Wa mama ure, mama iko wapi? Ya, hano haruguru barahari. Na egera hano koro, egera hano sha. Iki gihungu murakibuka? Bwana asifiwe. Na uyu ni umuhungu wanyu wo kushara, atuye i Remera, ni umuntu w'umugabo uko mumubona. Reka Yesu aguhe umugisha. Mudenge rero we ni umunyeshara, ejo nanasimbutsa ngeza n'ahandi muri iri shara, muri iyi shara. Mpageze nsanga hari abayumbe bari kuzuzwa, nanjye mpanurana nabo iminota mike. Ariko icyo nshatse kuvuga ni uko ni umunyaremera ariko w'umunyatyazo, ntitwamukoraho. Mushumba ni uwawe, ariko yarenze Nyungwe, ntacyo wakora ngo umudukure mu ntoki. Hanyuma byatumye ejo navuze akajambo gatoya nitambukira, kuko nta burenganzira mbifitiye. Ariko nkurikije umuhamagaro wa Mudenge, murabizi ko ari umuvugabutumwa w'umuhamagaro, ariko aho buzakera azaba na misiyoneri, kuko ubona aho agendagenda atagarukira hafi. Rero tubashimiye Imana ukuntu mwatwakiriye. Korari rero nimuhaguruke. Nari kubabwira ngo muze hano imbere, ariko twatinda, baraza kubabona. Murabona aba bakobwa n'abahungu n'abagabo ukuntu bambaye neza, abantu b'i Kigali batega igitambaro, abantu b'i Kigali bambaye imyenda igera ku birenge. Nimuhe Imana icyubahiro, muyikomere amashyi. Rero tubashimiye Imana cyane. Hamwe n'ibyo, mushumba, abayumbe nakuzaniye ngaba. Yesu abaha umugisha. Murakoze cyane, turabashimiye, Imana ibahe umugisha. Karibu, karibu sana. Twongere dukomere Imana amashyi ku bw'aba bashyitsi bacu. Murakoze cyane, murakoze cyane, kandi ibahe umugisha. Iyi minisiteri Ebenezeri ari bantu ki? Haleluya! Iyi minisiteri yitwa Ebenezeri ni minisiteri yatangiye ishingiye ku bantu baturutse hano baba i Kigali. Itorero rya Rambira na Mugohe byo kuri uyu musozi w'Ishara bicaye babona ko bafite abakristo benshi bari mu kazi i Kigali, babona badakwiye kubarekera aho gusa. Nibo baje badusaba ko twakora itsinda, niho havuye groupe Ebenezeri. Cyakora groupe Ebenezeri ntabwo ari iya Rambira gusa, si n'iya Mugohe gusa, ahubwo ni groupe yaje gukora umurimo w'Imana aho hombi n'ahandi. Nanone kandi groupe Ebenezeri tugira inshuti zagiye zumva amateka yacu zikadukunda. Ntabwo aba bari hano bose ari abapanekoti, harimo abanyamwuka ariko batari abapanekoti, bari mu yandi matorero, ndetse dufitemo n'abapasiteri. Abapasiteri barimo bashyira ibiganza hejuru kugira ngo murakoze. Rero aba bashimye ibikorwa dukora, baraza nabo badusaba ko dufatanya. Niyo mpamvu ubona baretse imirimo bakora ku nsengero iwabo kugira ngo tuzane muri iyi gahunda. Ariko si aba gusa, turarenga 100, abandi ntibashoboye kuboneka kubera gahunda zitandukanye z'akazi. Niyo groupe Ebenezeri. Murakoze. Karibu, karibu sana. Twongere dukomere Imana amashyi, tubakire mu izina rya Yesu Kirisito. Imana ishimwe cyane kandi ibahe umugisha. Iyi groupe yakoze umurimo ukomeye kandi turabizirikana. Numvise ijwi ryiza rimpamagara riva kure cyane mu murwa w'ijuru, rinkumbuza yuko tugiye gutaha mu gihugu cyiza cy'igikundiro. Nukuri Yesu arazana n'ibicu. Numvise ijwi ryiza, Numvise ijwi ryiza rimpamagara riva kure cyane mu murwa w'ijuru, rinkumbuza rinkumbuza yuko tugiye gutaha mu gihugu cyiza cy'igikundiro. Nukuri Yesu arazana n'ibicu. Ye mutima wanje, Ye mutima wanjye w'impagararamo, hari inkuru nziza, hari inkuru nziza yuko tugiye gutaha, ntare y'umuryango, gishyitsi cya Dawidi, nimuhumure aje kwima ingoma ye ye. mutima wanje, Ye mutima wanjye w'impagararamo, hari inkuru nziza, hari inkuru nziza yuko tugiye gutaha, ntare y'umuryango, gishyitsi cya Dawidi, nimuhumure aje kwima ingoma ye. Ingabo ze zose zariteguye kuzazana nawe zimugaragiye, abamarayika bafite amatsiko yo kureba umuntu wanesheje isi. Tuzirirwa mu isi ntituzayirara ngo rimwe tuzarara sindi tuyirirwemo. Ingabo ze zose, Ingabo ze zose zariteguye kuzazana nawe zimugaragiye, abamarayika nabo, abamarayika bafite amatsiko yo kureba umuntu wanesheje isi. Tuzirirwa mu isi, tuzirirwa mu isi, tuzayirara tuzayiraramo. Ngo rimwe tuzarara sindi tuyirirwemo. Oh, ingabo ze zose, Ingabo ze zose zariteguye kuzazana nawe zimugaragiye, abamarayika bafite amatsiko yo kureba umuntu wanesheje isi. Tuzirirwa mu isi ntituzayirara ngo rimwe tuzarara mu isi ntituyirirwemo. Ye mutima wanje, Ye mutima wanjye w'impagarara, hari inkuru nziza, hari inkuru nziza yuko tugiye gutaha, ntare y'umuryango, gishyitsi cya Dawidi, nimuhumure aje kwima ingoma ye. Mutima wanje, Ye mutima wanjye w'impagarara, hari Bagenzi mwese mugana i Siyoni, mwibutsanye yuko turi mu rugendo, kandi amatabaza ya nyahore yaka, mukumbuzanye igihugu cyo mu ijuru. Urusaku numva n'urwo gutaha, ruravuga ngo mumurikire umukwa. Abagenzi mwese, Abagenzi mwese mugana i Siyoni, mwibutsanye yuko turi mu rugendo, kandi amatabaza ya nyahore yaka, mukumbuzanye igihugu cyo mu ijuru. Urusaku numva n'urwo gutaha, ruravuga ngo mumurikire umukwa. Abagenzi mwese, Abagenzi mwese mugana i Siyoni, mwibutsanye yuko turi mu rugendo, kandi amatabaza ya nyahore yaka, mukumbuzanye igihugu cyo mu ijuru. Urusaku numva n'urwo gutaha, ruravuga ngo mumurikire umukwa. Mutima wanjye, Ye mutima wanjye, wimpagararamo, ari inkuru nziza, ari inkuru nziza yuko tugiye gutaha, nareye umuryango gishyitsi cya Dawidi, nimuhumure, aje kwima ingoma. Humuriza umutima wawe, Ye mutima wanjye, wimpagararamo, humuriza umutima wawe, ari inkuru nziza yuko tugiye gutaha, nareye umuryango Nareye umuryango. Nimuhumure, aje kwima ingoma ye. Mutima wanjye, Ye mutima wanjye, wimpagararamo, ari inkuru nziza, ari inkuru nziza yuko tugiye gutaha, nareye umuryango gishyitsi cya Dawidi, nimuhumure, aje kwima ingoma ye. Tuzanezerwa tugeze iyo mu ijuru, tuzaririmba n'abamarayika indirimbo zishimwe. Tuzanezerwa, Tuzanezerwa tugeze iyo mu ijuru, iyo mu ijuru, tuzaririmba, tuzaririmba n'abamarayika indirimbo, indirimbo zishimwe. Tuzanezerwa, Tuzanezerwa tugeze iyo mu ijuru, tuzaririmba n'abamarayika indirimbo zishimwe. Yesu aza twakira ibyishimo, azavuga ati murakaza neza neza, mwanesheje. Yesu aza twakira ibyishimo, azavuga ati murakaza neza, neza, mwanesheje. Tuzaba tugeze ku iherezo ry'amarira, mbega ibyishimo tuzagira tumubonye! Azatwereka abacu twabuze, tubabone. Tuzishimana umunezero w'iteka. Tuzaba tugeze ku iherezo ry'amarira. Mbega ibyishimo tuzagira tumubonye! Azatwereka abacu twabuze, tubabone. Tuzishimana umunezero w'iteka. Tuzaba tugeze ku iherezo ry'amarira. Mbega ibyishimo tuzagira tumubonye! Azatwereka abacu twabuze, tubabone. Tuzishimana umunezero w'iteka. Yesu azatwakira. Yesu azatwakira. Ibyishimo. N'ibyishimo. Azavuga ati: Azavuga ati: "Murakaza neza." Neza. Mwanesheje. Yesu azatwakira. Yesu azatwakira n'ibyishimo. Azavuga. Azavuga ati: "Murakaza neza." Neza. Mwanesheje. Mana ishimwe. Mbega ibyishimo tuzagira uwo munsi tugeze i Budapfa! Tuzabona Yesu, Umwami wadupfiriye. Tuzaririmbana n'abera iteka ryose. Mbega ibyishimo tuzagira uwo munsi tugeze i Budapfa! Tuzabona Yesu, Umwami wadupfiriye. Tuzaririmbana n'abera iteka ryose. Ngo iki? Usubiremo. Mbega ibyishimo tuzagira uwo munsi tugeze i Budapfa! Tuzabona Yesu, Umwami wadupfiriye. Tuzaririmbana n'abera iteka ryose. Iteka ryose. Iteka ryose. Iteka ryose. Iteka ryose. Tuzaririmba indirimbo y'umwana w'intama. Iteka ryose. Tuzaririmba indirimbo ya Mose. Iteka ryose. Iteka, iteka ryose. Iteka ryose. Iteka, iteka ryose. Haleluya, haleluya. Ryose. Ibyuma, ibyuma buceceke, ibyuma buceceke gatoya, mutuze gatoya, sibyo? Oh, tuzaririmbana n'abera iteka ryose. Tuzaririmbana n'abera iteka ryose. Muririmba ako kantu tumve. Tuzaririmbana n'abera iteka ryose. Twese tugiye gufatanya tuhimbaza Imana iteka ryose gusa, iteka ryose, iteka ryose, twese, iteka ryose, iteka ryose. Iteka ryose, iteka ryose, iteka ryose, Iteka ryose. Iteka ryose, Iteka. Iteka ryose, Iteka. Iteka. Iteka ryose, Iteka. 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 Iteka ryose. Iteka ryose. Abashitsi muze dusangire icyo gitero, muze dusangire iyo refrain. Korari abashitsi muzamuke. Oh. Gutya gutya twese. Amaboko hejuru gutya. Hey, hey. Hey, hey. Hey, hey. Amaboko hasi gutya. Iteka ryose. Iteka ryose. Oh, iteka ryose. Iteka Amaboko hasi, amaboko. Iteka ryose. Iteka Hejuru. ryose. Oh, iteka ryose. Iteka ryose. Iteka ryose. Iteka ryose. Iteka ryose. Dusimbuke, dusimbuke. Eh, iteka ryose. Iteka ryose. Iteka ryose. Iteka ryose. Iteka, iteka ryose. Iteka ryose. Yesu, Yesu azatwakira. Yesu aza twakira n'ibyishimo. Azavuga ati murakaza neza neza. Yanesheje. Iteka ryose. Iteka ryose. Iteka ryose. Iteka ryose. Oh, iteka ryose. Iteka ryose. Oh, iteka ryose. Iteka ryose. Oh, iteka ryose. Iteka ryose. Twoyereye umucyo n'umwijima, tuyivugiriza impundu. Yo yaremye umucyo n'umwijima, tuyivugiriza impundu. Yo yaremye umucyo n'umwijima, tuyivugiriza impundu. Oh, yo yaremye ibiriya byose nanjye ndimo, tuyikomera amashyi urufaya. Oh, yo yaremye ibiriyo byose nanjye ndimo, tuyikomera amashyi urufaya. Yo yaremye ibiriyo byose misiyoneri, tuyikomera amashyi. Yo yaremye ibiriyo byose mutumishi. Haleluya. Yo yaremye umucyo n'umwijima, tuyivugiriza impundu. Yo yaremye umucyo n'umwijima twese. Yo yaremye umucyo n'umwijima, tuyivugirize, tuyivugiriza impundu. Oh, isoko, isoko, Isoko y'amahoro, isoko y'imigisha, isoko y'amahoro, isoko y'imigisha, ni wowe, ni wowe, ni wowe Uwiteka we. Ni wowe, ni wowe, ni wowe. Ni wowe, ni wowe Uwiteka we. Ni wowe, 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 ni wowe. Yo, ni wowe, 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 ni wowe. Uwiteka. Ni wowe, ni wowe, ni wowe, ni wowe, ni wowe. Ni wowe, ni wowe, ni wowe Uwiteka. Ni wowe, ni wowe, ni wowe, ni wowe, ni wowe, ni wowe. Hallelujah. Hallelujah. Muvuge haleluya. Amina. Byakozwe n'Intumwa, ibice 11, ku murongo wa 23. Kadusome ayo magambo. Asohoyeyo kandi abonye ubuntu bw'Imana, aranezerwa, abahugura bose ati: "Mugume mu Mwami Yesu mumaramaje mu mitima yanyu." Amen. Yesu ashimwe cyane. Iri jambo ryaturutse, ni inkuru ndende, ariko ryavuzwe n'umugabo witwa Barinaba. Hari ukuntu byari byagenze, ukurikire mu magambo make cyane kugira ngo twumve icyo dukuramo, twumve kandi icyatumye Umwuka Wera amanukira muri Barinaba akababwira ibi bintu. Ahangaha yarivugiye niho abizera Kirisito batangiriye kwitwa Abakirisito. Imana ishimwe cyane. Muri make rero, iri jambo ryanje mu mutima wanjye, numva nkwiriye kurivugira hano Irambira, ntekereje ku bintu byose, Abanyerambira, abashyitsi twaba turi kumwe, abagenzi tujyana mu ijuru, umuntu yababwira ngo iki? Aka rero, iki ni icyo kurya umuntu abanza kurya kugira ngo ategure kujya yarya neza rwose. Hanyuma rero byaturutse kuko ubundi Yesu ajya kujya mu ijuru yasize abwiye abigishwa be n'intumwa ze, aravuga ngo: "Mugende mu mahanga yose, mubwirize abo mu mahanga yose, mubibutsa ibyo nababwiye no kubyitondera, ngo abemeye mubabatize, ngo kandi nanjye ndi kumwe namwe." Hanyuma rero Umwuka amaze kumanuka, itorero rimaze kuvuka, barakomeza bigenda neza rwose, baterana, mbese ibintu bikomeye, abantu buzura Umwuka Wera, abantu bakizwa biyongera, birakomera. Ariko icyo Yesu yari yababwiye byasabaga ko bakigumana, bakagiha agaciro, bakacyitondera, bakareba ikintu gikuru gihishemo. Yari yabahereye Umwuka kugenda, noneho baranezerwa, bafata igihe bagumyaho. Abasobanuzi bo kw'iri jambo rero baravuga ngo ntabwo bari kugenda hatabonetse ikintu gituma bagenda ngo bagumaho, kuko Umwuka ajya dufata tukumva twaguma no mu rusengero. Nabonaga abaririmbyi bafashwe hano, uri kubona badashaka kuhava, bakomeza bo bavuga ngo iteka ryose, ngo iryo teka rero ni ukuzabaho iteka. Imana ishimwe. Ariko tuzabaho iteka twitondeye kandi tukamenya neza iri jambo Yesu yadusigiye. Hanyuma rero icyo dusabwa ni ugukora icyo Imana itubwiye, si ukumva gusa. Bibagiwe gukora rero, barabyumvishe birabaryohera, barasenga, barizera, babwirana ijambo, buzura Umwuka, ariko ikintu cyo gukora ntibahita bajya gukora. Mureke tujye dukora ibyo ijambo ritubwiye. Hanyuma hatera akarengane, akarengane gatuma batatana, niko kabonetsemo kubabazwa kwa Sitefano, kurenganya. Tukiri ahangaha, ndagira ngo nkwibutse, hari igihe urugamba rw'igipimo cyawe ruzagusanga wowe wenyine, kandi bigasaba kuba warakiriye ijambo neza, ukarikomeza, ugakora ibyaryo kugira ngo uhahagarare neza, yeza kuvivurire ngo uranesheje. Nuko bigomba kuba bimeze nyine. Kuki Sitefano yari umudiyakoni, hanyuma aba ari we akarengane kabanzirizaho abatangije itorero, intumwa? Nuko bose na ba Petero n'abandi bibereye i Yerusalemu. Aho tutasomye hano haruguru haratubwira ngo inkuru y'uko abantu bageze muri Antiyokiya kandi ubuntu bw'Imana bwagwiriye muri bo igera i Yerusalemu ariyo bari, ngo bohereza Barinaba. Barinaba rero ahageze, abonye ukuntu ibintu bimeze neza biri muri barabara. Ni nk'uko abaririmbyi bakomezaga bakaririmba, twese tukumva ijuru ryatwururukiye. Abirebye rero nawe arafatwa. Arafatwa. Afashwe rero arareba ataba abantu, nta kindi nababwira ni ukugumamo. Haleluya! Arababwira, arabahugura. Wenda birumvikana bari birumvikana ko umuntu yuzuzwa akajya mu mwuka akavuga byinshi byamurenze, ariko batuje arabahugura. Yesu ashimwe cyane. Ujye mureka dutuze, dutegereze Imana, twumve ukuntu iduhugura. Hanyuma rero nirangiza kuduhugura, tumaze gucugatwa n'ibyo itubwiye, tugaruke, duhaguruke, ducinye akadiho, twinjire mu gikorwa. Abonye rero ukuntu byabagendekeye, nuko arababwira ati: "Mugume mu Mwami mumaramaje." Ni amagambo abiri rero shaka kugira ngo muyicarane kandi muyagumemo, kuko nsomera ijambo nasanze ari ubuzima, ni ukuguma mu Mwami. Bitabaye ibyo, bimwe twaririmbye ntacyo byaba bimaze. Abantu bavunitse, bakoze imirimo, nagiye numva abantu n'abatangije umurimo hano n'iyo za Kirambo, uko twabyumvishe mu mateka, siho ryatangiriye itorero, n'iyo za Gihunu n'ibindi byakozwe hirya no hino, tutagumye mu Mwami byose ntacyo byaba bimaze. Rero bene Data turi gusangirira ijambo tukaryumva, mugume mu Mwami. Ikindi cya kabiri, mumaramaje. Hari abantu bagumyemo igihe gito. Yego, hari abantu bagumyemo igihe gito kubera ko batari baramaramaje. Ubundi iyo wamaramarije ibintu ukabyinjiramo neza, nabyo bikakwinjiramo, nubwo byasaba yuko utanga umubiri wawe igitambo, uremera kuko waramaramaje. Imana ishimwe cyane. Igituma Sitefano atavuze ati: "Ariko ndazira iki ko abantu banambwirije ubutumwa, bansengeye, bambatije, bahari, nta cyago cyabagezeho, ndazira iki?" ngo yihakane, nuko yari yaramaramaje. Mugumemo rero, mugumemo mumaramaje. Aho Imana yagushyize ugume mumaramaje, kuko utamaramaje byaba bipfuye ubusa. Nakuze numva turasengera muri ayo, nakuze numva abambanjirije bavuga ngo kubura byose nk'ingata imennye. Iyo utabigumyemo ngo umaramaze, umera nk'ingata imennye, kuko ibura ibintu bibiri byangombwa. Ni ukuvuga kera bajyaga bashyira ibinyobwa, byaba ari ubuki, byaba ari amayoga, byaba ari ibigage, ibinyobwa byabo, noneho bakabishyira mu tubindi. Ndumva Abanyarwanda bumva ikibindi icyo ari cyo. Noneho rero bakikorera bakagenda, kubera ko gikoze mu ibumba, yatsikira gatoya byose bikajyana. Ari ikinyobwa cyari kiri muri ako kabindi kiragenda, ari ka kabindi ubwako karajonjagurika. Tugumemo rero, kandi tugumemo tumaramaje. Sinzi, birenda gukomeza bimfata cyane, ariko reka ndangirize hafi aha, mbabwire yuko muri COVID hari abantu twabonye batigeze, bari babirimo rata, badukurikira, bimwe babidufasha, ariko batamaramaje, kuko icyo gihe kigeze hari ibintu bimwe bahagaritse, abandi bajya mu byaha, ngo icyari kituboshye ngo ntabwo kikiriho, ngo ntabwo tukiri kujya mu rusengero. Ariko nta muntu uba umukristo ari uko ari mu rusengero, ahubwo ubukristo ni ubuzima tugendana, kuko ibyo twizeye twabigumyeho kandi tukabigumamo tumaramaje. Imana ishimwe cyane. Reka nsabe umushumba yigire hino, kugira ngo ibi bintu rero, kugira ngo ubigumemo kandi umaramaje, hagomba ikintu kimwe. Mureke dusabe imbaraga zo kubigumamo. Ntabwo wamenya ko uzabigumamo. Reka dusabire aha hantu imbaraga zitubamo kugira ngo tubigumemo, kandi tubigumemo tumaramaje. Imana ishimwe. Yesu naza nibwo tuzabona ingororano. Kadusome ijambo ry'Imana riri mu rwandiko rwa mbere Paul yandikiye Timoteyo, ni igice cya mbere ku murongo wa 15. Urwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Timoteyo, igice cya mbere, umurongo wa 15. Amasaha yacu arihuta, ibaye saa 5:30 kirengaho. Reka dusome ibyanditswe. Iri jambo riravuga ngo: "Iri jambo ni iryo kwizerwa, rikwiriye kwemerwa rwose, yuko Kirisito Yesu yazanywe mu isi no gukiza abanyabyaha. Muri bo ni njye w'imbere." Amen. Yakomeje yandika ku jambo mu gice cya kane cy'urwo rwandiko, ku murongo wa 9, arandika aravuga ngo: "Iryo jambo ni iryo kwizerwa kandi rikwiye kwemerwa rwose." Ageze mu rwandiko rwaho rwa kabiri, ibice byaho bitatu, umurongo wa 16, arandika aravuga ngo: "Ibyanditswe byera byose byahumetswe n'Imana kandi bigira umumaro wo kwigisha umuntu no kumwemeza ibyaha bye no kumutunganya no kumuhanira gukiranuka, kugira ngo umuntu w'Imana abashyitse, afite ibimukwiriye byose, ngo akore imirimo myiza yose." Bwana asifiwe sana. Reka tuvugire ijambo. Riravuga ngo: "Iri jambo ni iryo kwizerwa, rikwiye kwemerwa rwose." Irihe? Yuko Kirisito Yesu yaje mu isi gukiza abantu ibyaha byabo. Amen. Uru ni urwandiko rwanditswe na Pawulo, wa wundi waherutse kubwira abarokore mu Antiyokiya. Amaze kubitegereza, nk'uko mwene data bivuze, arababwira: "Mwumva rero, mugume mu Mwami Yesu." Haleluya. Kandi mumaramaje. Bibiri itwereka abantu bamaramaje, simbijyamo, ariko itwereka n'abantu batubereye babure, baba baburebure mu bigutu muri 51. Sifa kwa Bwana. Hari umubwirizabutumwa, mushumba na muzehe bo bahise ko bamukurura muri 51. Umuyumbe wari uri ayoboye umudugudu w'abantu bateye ubwoba i Nyakabuye. Bigutu yose bararaguzaga, baraterekeraga, bagiraga amapepu y'igikenye. Umuyumba ahageze, padiri araza aramureba, aramubwira ati: "Wowe ibyo uhaye ukora ahantu ubizi." Amukubita urushyi rwa original. Uwo muntu w'Imana yuzura Umwuka Wera, ahindura umusati: "Niko ibyanditswe bivuga." Kubitana hano, padiri ubwoba bumwishe, padiri ariyirukira aramwihorera. Hari abagabo bamaramaje muri Kirisito Yesu, ariko hari n'abatubereye ba burebure. Abantu bajya kwihuza bakatubwira ati: "Mushumba, ngewe iyi korari nyivuyemo, ngewe aya masengesho ndayaretse, ngewe ngo kubera." Abo ni ba burebure, bameze nka ba Dema n'abandi n'aba Alexandre, ibicuzi b'imiringa. Pawulo yandika uru rwandiko yari avuye, yari ari mu rugendo rwe rw'ivugabutumwa. Ageze mu Efeso araharenga, aragenda agera mu midugudu y'ahitwa i Derube, ahasanga umusore witwa Timoteyo. Akaba uwo musore nyirakuru na mama we bari Abayahudi, Abayahudi bizeye Umwami Yesu. Akagira papa we w'Umugiriki. Kubera ko nyina yari Umuyuda wizeye Yesu, hakaba hari ibyanditswe bya kera mu gitabo cy'Imigani, ibice 22, umurongo wa 6, uzahasome. Haranditse ngo: "Menyereza umwana inzira akwiriye gucamo, azarinda asaza atari yayivamo." Iryo hame rero nyina wa Timoteyo yari yararyumvishe kuva mu bwana bwe. Amenyereza Timoteyo gusoma ibyanditswe byera, Timoteyo akakunda ijambo. Hanyuma Timoteyo amaze gukura mu itorero ry'iwabo, agirirwa icyizere, agira ubuhamya bwiza. Biravuga ngo yari umwizerwa muri ayo matorero. Noneho rero Pawulo ahageze, atangiye yigisha ijambo ry'Imana, abona Timoteyo, kuko iwabo bari baramwigishije isezerano rya kera, bari bamwigishije amategeko, bamubwira ibya Yesu wagombaga kuzavuka. Ibyo yari afite ubuhanuzi kuri Yesu, ariko adasobanukiwe neza uko byaje kugenda. Hanyuma Pawulo ahageze, atangira abasobanurira inyigisho shingiro z'uburokore zirimo inyigisho y'agakiza. Arimo yigisha kuri Yesu wavuye mu ijoro akaza mu isi. Timoteyo amutega amatwi. Imana ikingura umutima wa Timoteyo, amutega amatwi. Pawulo nabona ni umwana wumva ijambo, kandi abona afite ubuhamya bwiza. Igihe gikwiriye gisohoye, agiye kuva iyo muri Efeso aho bari kumwe, amusigira itorero. Ariko nimusoma mu gice cya 20, mu mirongo yaho yo hejuru, cya 28 kuri 20, Pawulo agiye kuva muri Efeso, ahamagara abakuru b'itorero, arabwira: "Tumva rero, murinde itorero ry'Imana yabaragije, kubera yuko nimara kuva aha, abigisha b'ibinyoma bazaza bigishe inyigisho zigoramye, bazayobya benshi, bazagusha benshi." Hanyuma Timoteyo iryo jambo naryo yumva yuko mu matorero hari abayobe bagenda bigisha ibitari ijambo ry'Imana. Kubera ibyo mpamvu rero, Pawulo amaze kuva mu Efeso, aho Timoteyo yari asigaye ari umukuru ari umushumba w'itorero, haduka abigisha b'ibinyoma. Abo bigisha b'ibinyoma bazana izindi nyigisho. Izo nyigisho zindi bazanye rero ziyobya abantu. Ariko ijambo ry'umwuzuro ni iri: Yesu yaje mu isi gukiza abantu ibiki? Ibyaha byabo. Dufite abagabo babivuze kandi badakurwa n'igihe, badakurwa n'ibintu. Abahanuzi ba kera bari barahamije ko Yesu azaza gukiza abantu ibyaha byabo. Nusoma isezerano rya kera mu bahanuzi, uzasanga ubuhanuzi guhera mu Ntangiriro kugeza mu Maraki ni uko byavugaga ko Yesu azaza gukiza abantu ibyaha byabo. Mu gihe cya Yesu kijya gusohora, marayika yaraje agera kuri Mariya, ari umukobwa mwiza w'umwari utagira amanyanga. Amugezeho aramubwira ati: "Rero uzabyara umuhungu, uzamwite Yesu, kuko ariwe uzakiza abantu ibyaha byabo." Uwo ni umugabo nyamugabo wabivuze avuye mu ijuru ku Mana, araza abyibwirira Mariya. Niba hari ubihakana, azagenda abaza Imana. Kabiri, umugabo Yohana ari mu ivugabutumwa, ari kubatiza. Umunsi yabatijeho Yesu, abona ishusho y'inuma imujeho, yavugaga ku Mwuka Wera. Ngo agiye kumva, yumva ijwi rivuye ku Mana mu ijuru riravuga ngo: "Nguyu umwana wanjye nkunda nkamwishimira, mu mwumvire." Ari kubwiriza rero, Yohana aravuga ati: "Ngewe n'uwo mugabo Yesu sinari muzi, ariko umunsi namubatijeho numvishe ijwi. Uwo rero yaje mu isi gukiza abantu ibyaha byabo." Basha, niba hari n'abantu bajya bagenda babeshya, marayika waje akabivuga ni umunyakinyoma? Uyu Yohana w'umuyumbe wabatije na Yesu, muravuga ko ajya abeshya? Abo ni abagabo nyabagabo bahamije ko Yesu afite capacité yo gukiza abantu ibyaha bakabikira. Iri torero rya ADEPR mubona Imana yaduhamagariyemo, ubu twarashahuye, twagize umugisha mwinshi cyane. Iri torero twahamagariwemo. Origine yaryo ni ukubwira abantu kuva mu byaha, bakuzura Umwuka Wera, bagategereza impanda izavuga, ibituro bigasaduka, abatagatifu twasenganye bakazuka, natwe abazaba bakiriho tugahinduka, izi mbaraga zikatuzamura. Haleluya! Izi nizo mbaraga tuvuga. Izi kandi nizo zifite ubu bubasha bwo kudukiza no kudukura mu manyanga, tukaguma mu Mwami Yesu tumara amasha. Hanyuma turi abagabo bo guhamya ibyo twiboneye n'ibyo twumvise. Haleluya! Twumvise mu Byanditswe Byera ukuntu Yesu yagiye akiza abantu ibyaha byabo. Hari ibyo abamarayika bamuvuzeho, ariko hari n'uburyo yabikoze, yabishyize mu bikorwa. Umunsi umwe yari mu giterane. Hari ahantu twigeze gutambuka, icyo gihe nari kumwe na Mudenge, nari kumwe na mwarimu Gilbert na mwarimu Muyumbe. Tugeze ahantu tuhasanga umuntu mugufi ureshya gutya. Tumubonye turavuga tuti: "Uyu muntu ni mugufi." Mu giterane rero kinini, abaririmbyi hano bari kubyina, namwe mukahaguruka mukabyina, akaba ari inyuma, ntabwo yabona Yezu hano imbere, ntabwo yamubona nkurikije uko twabonye icyo gihe yareshyaga. Noneho mu giterane Yesu yigeze gukora, haba umwe umugabo witwa Zakayo, abura aho ahera amureba, yurira ikivumu aramubona. Yesu nawe aramubona, ahabwa ati: "Zakayo we, ururuka, uyu munsi ndarara iwawe." Sifa kwa Bwana! Hari abantu bamanitswe n'abadayimoni, babamanika mu buraya, babamanika mu bujura, babashyize hejuru. Ariko uyu munsi mw'iki gikorane Yesu yakubonye, ururuka, Yesu arara iwawe. Bibiri iravuga ngo Zakayo akaba yari igisambo, ariko kiba mu buryo bw'ikoranabuhanga. Nta muntu wari uzi ukuntu kibaga, nta n'uwari uzi ko ari igisambo. Bari bazi gusa ko ari umuntu ukorera leta, usoresha. Noneho Yesu agikandagira iwe, ubutumwa twakiriye, tugaruke inyuma tuvuge gato. Twebwe mu iri torero ntabwo umuntu tumuha agaciro, nta nubwo tumwemera cyane ngo tumukomere amashyi, tumupfukamire kubera ko azi kuvuga indimi nyinshi. Ntitunamuhakwaho kuko azi guhanura cyane kuruta abandi bigasohora. Ahubwo Petero ageze kwa Koroneriyo avuga Ibyanditswe kuri Yesu. Amaze kubivuga, abantu bari kumwe na Koroneriyo mu mahombi barabyakira. Bakibyakira babatizwa mu mbaraga z'Umwuka Wera. Petero aratura. Niho Petero yakiriye amoko, niho Petero yakiriye amanyanga, niho Petero yakiriye irondaruhu. Petero avuga ati: "Ndabibonye, ndabimenye, menye yuko, haleluya, mu mahanga yose no kushara harimo umuntu wubaha Imana agakora ibyo gukiranuka, Imana iramwemera." Haleluya! Izo ni impano Imana yashyize mu itorero kugira ngo itorero ry'Imana ryubakwe. Uhanura hanure, tumenye iby'Imana igiye kutugirira neza. Ubu iki giterane tukirimo, mushumba n'abandi bashyitsi muri hano, tukirimo aba bayumbe bacyo bafite amakuru yose, kuko ijuru ryarayagaragaje ikoresheje impano z'ubuhanuzi. Turazemera rero impano. Mw'iri torero twemera impano zose z'umwuka. Hari izanditse mu isezerano rishyashya, ariko hari n'izo mu isezerano rya kera. Izo zose itorero rya Pantekote ADEPR ryo mu Rwanda turazemera, turazubaha, ariko ntizishobora guhindura Ibyanditswe cyangwa ngo bizisimbure. Ahubwo mu mahanga yose muri ADEPR. Umuntu wizeye Umwami Yesu, akihana ibyaha, akabatizwa mu mbaraga z'Umwuka Wera, akera imbuto zikwiriye abihannye, uwo turamwemera. Abantu ukoresheje amayeri, hari n'abo wibye nta n'amayeri ushyizemo. Imana niyo igusuye, irakubwira ngo Yesu yaje mu isi gukiza abantu ibyaha byabo. Mu byaha yakijije abantu, na Zakayo yamukijije kwiba. Uwo ni umukuru w'ibisambo byanditse muri Bibiliya. Yesu yakijije kwiba, barabikira burundu, bakareka kwiba imyaka yabo y'ubusuke isigaye. Hari ngo hari itsinda ry'ibisambo hano i Bukavu, rikagira umukuru waryo witwa Munongo, ari we ubiyobora. Sunamuyuwa baba pasiteri wako uri. Noneho rero akaba umukuru w'ibisambo ku gihe cya Mobutu. Bari baremeje, yari yaratanze itegeko rivuga ngo umuntu mufashe yiba, mukamwihanya ntiyumve, niyongera muzamurase. Bukeye Munongo ariye, baramufata, baramubabarira. Bukeye tena ariba, baramufata. Hari isoko ry'i Bukavu rikuru ryaho ryitwa Ikadutu. Uburyo ryubatse nyine rigera muri twa tukanevu ducamo amazi. Igihe rero kimwe baragifata cya Munongo, bakitsindagira muri ako kanani, muri ako gafurege, bazana amabuye manini bagikubitaho, baragitaba cya Munongo, baragitaba. Abaturage barigendera, bati cyari cyaradutesheje, gipfe kabisa. Ibisambo byene babiza guhengera nijoro, bigikuramo cya Munongo, baragikanda kirakira, kirongera kiriba. None bagiye kukirasa, kirabakwepa. Umunsi umwe rero nari mpari, umubwirizabutumwa Bonke azi Bukavu. Nari ndwaye malariya y'igikenya. Icyo gihe abantu bari bakirwara bakavuguta imiravumba kugeza ukize, cyangwa ukanywa za niba za Nivaquine, za hari ibindi binini bikagashe byakwicaga iminsi 7, za 89 n'umunani gutyo. Noneho rero nari nanyweye ibyo binini bya malariya, warabinywa ukamera nk'upfuye, ukazazuka unazutse. Kinine baba kinini. Noneho rero mbwira abayumbe, ntibasha mu nkurubane, ngende ndyame mu giterane numva ijiri byo gukira. Si byo nari ndiho, numvaga mfite icyaka cyo kumva ijambo ry'Imana. Ariko ndiyo mu giterane, ndyamye mu twatsi aho bandyamishije, ibyo bisambo bikaba byuriye stade ya Kadutu yari igize cave, hanyuma bicaye hejuru ibyo bisambo, ariko sinari mbizi. Hanyuma Bonka ari kubwiriza iri jambo rya Zakayo n'ubusambo bwe, Munongo Umwuka Wera aramukubita. Amukubise acika ibisambo byene wabo, aramanuka ava kuri aho bari, agenda ajya kuri podium yegera nyine umwigisha. Ibisambo byene wabo bigira ngo ni ahantu avumbuye bigiye kujya gukorera operation. Hanyuma bibona ageze kuri podium bene ahangaha, bibona aradekaraye ngo "Minaokoka, minaokoka, minaokoka." Ibisambo bivuza induru biti "Munongo, Munongo, usiuwe kazi, usiuwe kazi, Munongo, ntiwica akazi, ntiwica akazi." Uwo munsi Munongo arakizwa. Akaba yari afite abagore benshi, umugore we mukuru yaramutaye ari muri ibyo bindi. Bukere ajya i Sayuni ku torero ryacu, abonana n'abasaza, baramubwira ati "Munongo, zana abagore bose utunze." Munongo azanye abagore bashoreranye nk'100. Baramubwira ati "Ngaho caguramo uwo rero, nitukubatizo tuzagushyingira." Aragenda, Umwuka Wera ntajya agira erere, aragenda areba ya nyundwakazi yabaye ivundivundi, aba aravuga ati "Umugore wanjye wa mbere ni uyu nguyu." Uwo mumama none niwe mumama munini ufite ingufu ze, umerameta, aradunda. Icyo gisambo rero gikira ubusambo cya Munongo. N'amagingo aya ni ikirokore cya original, ni ikivugabutumwa, ni cya international. Yabaye umushumba. Si icyo gusa, muri industriel, abahazi Bukavu, muri industriel ahafite igorofa rye, étage ye. Umuntu wakiriye Yesu, Yesu ajya amumara ibibazo byose. Tuzamure amaboko tuvuge ashimwe, haleluya. Turashimira Imana iduhaye kuba kuri iri torero. Ngewe ntabwo nkunda kujya mu cyaro, ariko icyaro nagiyemo kirangana n'umujyi mbamo. Ibyo nabyitegereje kuva saa 2 za nijoro. Cyakora hari amatara make kuko nanyuze ku Kivu sinakibona. Ubwo urumva rero amatara yo kandi muri hafi yayo bizakunda. Ni ukuri ndanezerewe cyane cyane cyane. Amazina yanjye bayababwiye, Nzamwitakuze Gilbert, ni mwarimu i Remera, mbana na Besareri. Hanyuma uriya ni umushumba waje atuyoboye, turamushimira cyane. Pasiteri Safari Mushumba ni umubyeyi wacu, ni umubyeyi kuruta uko ari pasiteri. Reka mbisubiremo, ni umubyeyi kuruta uko ari pasiteri. Turamukunda cyane. Ndetse ngewe duherutse kugira bagiye gusengera abadiyakoni, Pasiteri Jonathan Mitima yigisha kugira umubyeyi wo mu mwuka. Nti nziranye n'abanyamujyi benshi, kandi wowe uvuye mu cyaro ejo bundi, ndagusabye mbera data wo mu mwuka. Ninkosa bizaba ari uriya wandeze nabi. Ndamushimira rero, biramusaba kumba hafi cyane. Hanyuma Mudenge nawe ni uko, ni inshuti yacu kandi ni mukuru wanjye. Kugira ngo ntaza kwica amasaha y'igiterane, ndamushimira cyane. Ari mu bantu bagize uruhare rwo kunkangurira kuza, ndetse na korali. Korali zirabizi ko hari aho abaririmbyi bajya ntitujyeyo, kuko ntitujyayo iteka n'iteka ngo tubaherekeze. Ariko ndashimira Imana ko Mudenge yabigizemo uruhare runini cyane, nubwo Besareri mbakunda cyane mubizi. Nimba mutanabizi nimubimenye, nta kibazo. Murakoze. Musonera nuko nawe ni inshuti yanjye, twarakoranye umurimo w'Imana. Amashyi, amashyi, amashyi! Yeah! Nimumvugiraga Imana, nimumvugiraga Imana, nimumvugiraga Imana. Mana itari Bayari, Mana itari Dagoni, Mana itari Ryangombe, ugize nguki, ugize nguki, Imana we! Ah! Loué, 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 Jésus. Niwe, niwe, niwe. Iwe, yego, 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 yego. Mana ishimwe. Haleluya, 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 haleluya. Amen. Haleluya. Hallelujah. Tugihagaze, tugihagaze, ndagira ngo uzamure ibiganza byawe ubwire Imana ko uri hano muri iki giterane. Ntago wandemanye amahembe cyangwa ngo undemane umubiri, wandemye mu ishusho yawe, Mana. Reka ngucinyire akadiho. Dusubiremo. Ntago wandemanye amahembe cyangwa undemane umurizo, wandemye we, wandemye mu ishusho yawe, Mana, reka ngucinyire akadiho. Aho tugeze ni hewe? Aho tugeze ni heza, aho tugeze ni heza. Aho tugeze ni hehe? Aho tugeze ni heza. Tugihagaze, ongera uzamura icyubahiro cy'Imana muri wowe. Bwira Imana ngo ndahari, bwira Imana ko ugihari, bwira Imana ko bigikunda. Bavuze ko bitazemera, ariko biremeye, birakunze. Ongera uzamura icyubahiro cy'Imana, zamura icyubahiro cy'Imana, zamura icyubahiro cy'Imana. Bwira Imana ko bigikunda, bicyemera. Ongera uyazamura imbere y'Imana. Haleluya! Kongera haleluya! Haleluya! Kubw'imbabazi wangiriye, nzagukorera Imirimo wankoreye nzahora ngukorera. Uri Imana y'amahoro, Imana y'imbabazi, Imana y'imbaraga, Imana y'icyubahiro, nzahora ngukorera, Nzagukorera. Nzaguha icyubahiro. Nzagukorera, nzagukorera. Nukuri Imana. Nzagukorera. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya! Sinari nzi ko watugeza ahangaha uyu munsi, sinari nzi ko waturinda mu modoka, wangirira neza utya, warakoze Yesu. Sinari nzi ko, Sinari nzi ko wangirira neza utya, sinari nzi ko wangirira neza. Iyo sinari nzi ko, Sinari nzi ko wangirira neza utya, wangirira neza utya, warakoze Yesu. Sinari kubyara ababyeyi bagaheka, sinari nzi ko wakize ibyaha by'abantu, sinari nzi ko wakize indwara zikomeye Yesu, wangirira neza utya, warakoze Yesu. Sinari nzi ko, Sinari nzi ko wangirira neza utya, sinari nzi ko wangirira neza utya, sinari nzi ko, sinari nzi ko wangirira neza utya, wangirira neza utya, warakoze Yesu. Ariko Mana, Mwene Gendoni. Ibintu tubamo birakora. Birakora. Ntago iyo turi hano ntabwo tubeshyera Imana, Imana twarayibonye. Ngiye kumva barampamagaye, baravuze ngo famille ya Sinambe Simiyoni. Ariko ma ibaze noneho twe ariko naba ngiye kwica gahunda. Nibutse ibintu bibiri. Nibutse ukuntu ninjiye umujyi wa Kigali n'ishashi n'amavunja, yarwaye n'inda. Ibi bintu turimo birakora. Nimuhumure, nimuhumure, iyandengeye namwe izabarengera. Ibi bintu tubamo birakora. Noneho ngiye kumva numva barampamagaye bari gutanga impano. Ariko Mana, ariko Mana, ariko Data twese uri mu ijuru. Mwibaze uwo muntu waje mu mujyi wa Kigali. Haleluya! Iwacu hari uri kumbaza ngo mu rugo ni hehe? Iwacu ni Icyangugu mu Gishoma Inyenshi. Nambutse Nyabarongo n'ishashi n'inda n'amavunja ry'imishogoro icyumweru cyose. Haleluya, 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 haleluya. Ibintu tubamo birakora. Haleluya! Noneho urumva Pasiteri Emmanuel wambaje ni garafureri, ni papa, ni wo muri famille ya Pasiteri wambaje Emmanuel uyobora i Rubavu. Noneho nawe warakoresheje ubukwe. Noneho ngiye kumva muri dote barampamagaye ati famille ya Sinambe Simiyoni nize tuyihe impano. Nagiye numva haleluya, haleluya. Imana iryatubwiye izabisohoza. Natambutse numva nuzuye Umwuka Wera imbere y'umuvugizi, imbere ya Sayimoni Kabera n'abandi bantu bari inyuma b'abashumba bakomeye. None numva izina ryanjye ubwaryo bwonyine. Tuyizamurire icyubahiro agahora ku ngoma, yitwa Umwami w'igitangaza, Umuziranenge, Emanuweli, Imana iri kumwe natwe. Naho ngarukiye. Reka nkuririmbe yewe Bibiliya Yera, kuko ari wowe banga ryisha abanyabwenge, kandi ibyo bita ubupfu bw'ibibwirizwa byawe bikarusha imbaraga ubwenge bw'abanyabwenge. Reka nkuririmbe yewe Bibiliya Yera, kuko ari wowe banga ryihisha abanyabwenge, kandi ibyo bita ubupfu bw'ibibwirizwa byawe, ibyo byose bikarusha imbaraga ubwenge bwawe. Reka nkuririmbe, reka nkuririmbe yewe Bibiliya Yera, kuko ari wowe banga ryihisha abanyabwenge, kandi ibyo bita ubupfu bw'ibibwirizwa byawe, ibyo bikarusha imbaraga ubwenge bwawe. Abayobewe ibanga, abayobewe iryo banga basigaye bagutuka, abiyiringiye ubwabo bati nta magambo y'abantu, abakuzi nk'ibinyamakuru bakagusebya. Ariko twebweho izina ryawe. Abayobewe ibanga ryawe, abayobewe iryo banga basigaye bagutuka, abiringiye ubwabo bati nta magambo y'abantu, abakuzi nk'ibinyamakuru bakagusebya. Ariko abarokore twebweho, ariko twebweho izina ryawe uri ingenzi. Bibiliya Yera, ni wowe byanditswe byera byavuye ku Mana Data, kandi bigira umumaro, oh haleluya, wo kwemeza umuntu ibyaha no kumuhatira ibyo gukiranuka. Oh Bibiliya Yera, ni wowe byanditswe byera. Ni wowe byanditswe byera byavuye ku Mana Data, ibyo bikagira umumaro wo kwemeza no kumuhatira, no kumuhatira ibyo gukiranuka. Bibiliya, Ewe Bibiliya Yera, izina ryawe ni wowe, ni wowe byanditswe byera byavuye ku Mana Data, bikagira umumaro wo kwemeza no kumuhatira, no kumuhatira ibyo gukiranuka. Yewe Bibiliya Yera, izina ryawe. Abayobewe ibanga, abayobewe iryo banga basigaye bagutuka, abiringiye ubwabo bati nta magambo y'abantu, abakuzi nk'ibinyamakuru bakagusebya. Ariko twebweho, ariko twebweho izina ryawe uri ingenzi. Abayobewe iryo banga basigaye bagutuka, Abiyerengeye ubwabo bati ni amagambo y'abantu, abakuzi n'ibinyamakuru bakagusebya Ariko twebweho, ariko twebweho izina ryawe uri ingenzi. Ibanga ry'ibanga ryawe rimwe muri minsi yose, Ni isoko, isoko mu butayu, isoko imana inyota. None Mana, none udufashe Mana, tugume mu ijambo ryawe, ku munsi w'urubanza ntituzatsindwe. Ibango ry'ibanga, Ibango ry'ibanga ryawe rimwe muri minsi yose, ni isoko, isoko mu butayu, imana inyota. None Mana, none udufashe Mana, tugume mu ijambo ryawe, kuri uwo munsi, ku munsi w'urubanza ntituzatsindwe. Oh, wambereye byose, Wambereye byose, Mana yera, Mana yera, Wampaye Bibiliya, wampaye Bibiliya ikubiye mu ijambo ryawe, impera amata n'ubuki mu gihe cyo kubaho kwanjye, yambereye umutsima mu kibo cy'umutima. Wambereye byose, Wambereye byose, Mana, wampaye, wampaye Bibiliya ikubiye mu ijambo ryawe, impera amata n'ubuki mu gihe cyo kubaho kwanjye, yambereye umutsima mu kibo cy'umutima. Wambereye byose Mana, Wambereye byose, Mana, wampaye Bibiliya ikubiye mu ijambo ryawe, imbera amata n'ubuki mu gihe cyo kubaho kwanjye, yambereye umutsima mu kibo cy'umutima. Eyo mukozi w'Imana yagize ipfunwe ryinshi cyane, ryinshi ry'umurimo w'Imana mu Bisiraheli. Eliya, Eyo mukozi w'Imana yagize ipfunwe ryinshi cyane, ryinshi ry'umurimo w'Imana mu Bisiraheli. Nibwo yasenze Imana ye, Nibwo yasenze Imana mu mutima we guhagarikisha Imana nayo iramwumvira, Imana iramwumvira irabikora, imvura irahangara. Eliya yasenze Imana, Nibwo yasenze Imana mu mutima we guhagarikisha imvura, Imana nayo iramwumvira, Imana iramwumvira irabikora, imvura irahagarara. Eliya atuma kuri Ahabu ngo bazamu bagende ku musozi, bajya ku musozi Karumeli bareba Imana nyamana. Eliya atuma kuri Ahabu, Eliya atuma kuri Ahabu ngo bazamu bagende ku musozi, bajya ku musozi Karumeli bareba Imana nyamana. Eliya, Eliya atuma, Eliya atuma kuri Ahabu ngo bazamu maze bajyane ku musozi, bajya ku Musozi Karumeli bareba Imana nyama. Eliya yasenze Imana ye, nibwo yasenze Imana mu mutima we guhagarikisha Imana nayo iramwumvira, Imana iramwumvira irabikora, imvura irahagarara. Nibwo yasenze Imana, nibwo yasenze Imana mu mutima we guhagarikisha imvura. Imana nayo iramwumvira, Imana iramwumvira irabikora, imvura irahagarara. Eliya ateranya abahanuzi b'Abayali bose n'abashera bose, azamukana nabo bose ku musozi Karumeli. Eliya ateranya abahanuzi, Eliya ateranya abahanuzi b'Abayali bose, azamukana nabo bose ku musozi Karumeli. Eliya ateranya abahanuzi b'Abayali bose, azamukana nabo bose ku musozi Karumeli. Abahanuzi b'Abayali, abahanuzi bose b'Abayali bize umunsi bose, barira barira bati bati Bayali Bayali twumvire, Bayali ntiyabumvira. Abahanuzi b'Ashera, abahanuzi bose b'Abayali bize umunsi bose, barira bati Bayali, bati Bayali Bayali twumvire, Bayali ntiyabumvira. Abahanuzi b'Abayali, abahanuzi bose b'Abayali barakotora bize umunsi bose, bati Bayali we, bati Bayali Bayali twumvire, Bayali ntiyabumvira. Bigeze ku kirengarenga, bigeze ku kirengarenga cy'umunsi, Eliya arahaguruka, asa n'igicaniro, asa n'igicaniro atakiri Imana, Imana imanura urumuri. Bigeze ku kirengarenga, bigeze ku kirengarenga cy'umunsi, Eliya arahaguruka, aragenda asa n'igicaniro, asa n'igicaniro atakiri Imana, Imana imanura urumuri. Bigeze ku kirengarenga, bigeze ku kirengarenga cy'umunsi, umukozi w'Imana Eliya arahaguruka, aragenda asa n'igicaniro, asa n'igicaniro atakiri Imana, Imana imanura urumuri. Bigeze ku kirengarenga, bigeze ku kirengarenga cy'umunsi, Eliya arahaguruka, aragenda asa n'igicaniro, asa n'igicaniro atakiri Imana, Imana imanura urumuri. Ukongora cya gitabo, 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 y'amazi wamurira ukongora cya gitabo, ukongora cya gitabo, ukongora cya gitabo, ukongora cya gitabo, babona Imana nyamara, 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 nyamara, babona Imana nyamara. Twongerere kukwizera, Mana yacu we, birenze uko twajyaga tukwizera, birenze uko twajyaga tukwizera. Twongerere kukwizera. Twongerere kukwizera, Mana yacu, twongerere kukwizera, Mana yacu we, birenze uko twajyaga tukwizera, birenze uko twajyaga tukwizera, birenze uko twajyaga tukwizera, birenze uko twajyaga tukwizera. Yesu yaranesheje, Yesu ni muzima, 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 ni muzima. Uwo yapfuye urupfu rubi rw'agashinyaguro, azira ibyaha byanjye nawe, yarancunguye, yarambambiwe kugira ngo mbone ubugingo. Niyo mpamvu nta cyiza ntandukanya n'urukundo rw'uwo mucunguzi. Yarambabariye, yarancunguye, yaranyitagiye ku musaraba. N'umwami w'abami, yaranesheje. Yesu yaranesheje, Yesu ni muzima, Yesu yaranesheje, Yesu ni muzima, ni muzima, Yesu yaranesheje, Yesu ni muzima, Yesu yaranesheje, Yesu ni muzima, ni muzima. Uwo yamenye amaraso ku musaraba i Gorogota kugira ngo mbeho, none ubu ndiho, mfite ubugingo, mfite agakiza, mfite umunezero, mfite umudendezo, wo. Yesu yamenye amaraso ku musaraba i Gorogota kugira ngo mbeho, none ubu ndiho, mfite ubugingo, mfite agakiza, mfite umunezero, mfite umudendezo, oh. Oh, yamenye amaraso ku musaraba i Gorogota kugira ngo mbeho. None ubu ndiho, mfite ubugingo, mfite agakiza, mfite umunezero, mfite umudendezo. Oh. Yesu yamenye amaraso ku musaraba i Gologota kugira ngo none ubu ndiho, mfite ubugingo, mfite agakiza, mfite umunezero, mfite umudendezo. Oh. Yamenye amaraso ku musaraba i Gologota kugira ngo mbeho. Yamenye amaraso ku musaraba i Gologota kugira ngo mbeho. Yamenye amaraso ku musaraba i Gologota kugira ngo mubeho namwe. Yamenye amaraso ku musaraba i Gologota kugira ngo abarokore dukizwe. Yamenye amaraso ku musaraba i Gologota kugira ngo mbeho. None ubu ndiho, mfite ubugingo, mfite agakiza, mfite umunezero, mfite umudendezo. Wow. Mwami yamenye amaraso ku musaraba i Gologota kugira ngo mbeho. None ubu ndiho, mfite ubugingo, mfite agakiza, mfite umunezero, mfite umudendezo. Yeah. Yesu yaranesheje, Yesu ni muzima, Yesu yaranesheje, Yesu ni muzima, Yesu yaranesheje, Yesu ni muzima, Yesu yaranesheje. Yesu ni muzima. Ni muzima. Ushimwe Mwami Yesu. Haleluya. Oh, ushimwe Mwami Yesu, uhimbazwe Mwami w'abami, ibyaremwe twese tukuvuge, ushimwe. Ushimwe Mwami Yesu, uhimbazwe Mwami w'abami, ibyaremwe byose bikuvuge. Ushimwe Mwami Yesu, uhimbazwe Mwami w'abami, ibyaremwe byose bikuvuge. Ushimwe Mwami Yesu, uhimbazwe Mwami w'abami, ibyaremwe byose bikuvuge. Icyakora muzahabwa imbaraga, Umwuka Wera nabamanukira, kandi muzaba abagabo bo kumpamya i Yerusalemu, i Yudaya yose, i Samariya, no kugeza ku mpera y'isi. Icyakora muzahabwa imbaraga, Umwuka Wera nabamanukira, kandi muzaba kandi muzaba abagabo bo kumpamya i Yerusalemu, i Yudaya ndetse n'i yose, Samariya, i Samariya, no kugeza ku mpera y'isi. Kugeza ku munsi yazamuriwe mu ijuru, amaze gutegeka intumwa ze yatoranyije, azitegekesha Umwuka Wera, azitegeka kutazava i Yerusalemu. Kugeza ku munsi yazamuriwe mu ijuru, amaze gutegeka intumwa ze yatoranyije, azitegekesha Umwuka Wera, azitegeka kutazava i Yerusalemu. Icyakora muzahabwa imbaraga, Umwuka Wera. N'abamanukira, kandi muzaba abagabo bo kumana i Yerusalemu n'i Yudaya yose, i Samariya, no kugeza ku mpera y'isi. Icyakora muzahabwa imbaraga Umwuka Wera n'abamanukira, kandi muzaba abagabo bo kumana i Yerusalemu n'i Yudaya yose, i Samariya, no kugeza ku mpera y'isi. Kanya nk'ako guhumbya yazamuwe mu ijuru bamureba, igicu kiramubakingiriza. Basubira mu cyumba cyo hejuru, bakomeza gusenga. Mu minsi mikeya babatizwa mu Mwuka Wera. Oh, mu kanya gatoya, mu kanya nk'ako guhumbya yazamuwe mu ijuru bamureba, igicu kiramubakingiriza. Basubira mu cyumba cyo hejuru, bakomeza gusenga. Mu minsi mikeya babatizwa. Icyakora, Icyakora muzahabwa imbaraga Umwuka Wera n'abamanutse, kandi muzaba, kandi muzaba abagabo bo kumana i Yerusalemu n'i Yudaya yose, n'i Samariya, i Samariya, no kugeza ku mpera y'isi. Icyakora, Icyakora muzahabwa imbaraga Umwuka Wera n'abamanutse, namwe muzaba, kandi muzaba abagabo bo kumana i Yerusalemu n'i Yudaya ndetse n'i Samariya, i Samariya, no kugeza ku mpera y'isi. Oh, none natwe Mana dukeneye imbaraga z'Umwuka Wera. Utwuzuze, utwuzuze Umwuka Wera. Abarokore twese dukeneye imbaraga z'Umwuka Wera. Utwuzuze, utwuzuze Umwuka Wera. Itorero ryawe waronse rikeneye Umwuka Wera. Utwuzuze, utwuzuze Umwuka Wera. Kugira ngo tubashe guhamya dukeneye imbaraga z'Umwuka Wera. Utwuzuze, utwuzuze Umwuka Wera. Nk'uko wabikoze ku munsi wa Pantekote. Utwuzuze, utwuzuze Umwuka. Icyakora, Icyakora muzahabwa imbaraga Umwuka Wera n'abamanutse, kandi muzaba, kandi muzaba abagabo bo kumana i Yerusalemu n'i Yudaya ndetse n'i Samariya, i Samariya, no kugeza ku mpera y'isi. Icyakora, Icyakora muzahabwa imbaraga Umwuka Wera n'abamanutse, kandi muzaba, kandi muzaba abagabo bo kumana i Yerusalemu n'i Yudaya ndetse n'i Samariya, i Samariya, no kugeza ku mpera y'isi. Haleluya! Nagira ngo bagihagaze aha natwe duhaguruke turirimbe igitero kimwe cyangwa bibiri by'indirimbo indirimbo zo mu gitabo. Amashyi, amashyi, amashyi! Akaba kabonye amana. Akaba kabonye. Akaba kabonye amana. Akaba kabonye. Akaba kabonye amana. Akaba kabonye Imana. Nimumvugiraga Imana, nimumvugiraga Imana, nimumvugiraga Imana. Mana itari Bayari, Mana itari Ashera, ugize guki? Ugize guki? Imana we, Imana we, nawe nayibonye. Imana. Ihabwe icyubahiro. Tuyikomere amashyi Imana, tuyikomere amashyi. N'abacuranzi bacurangira Imana bakomere Imana amashyi mu buryo Imana yabahaye. Komera Imana amashyi niba ufite ibiganza bizima. Abavuganye n'Imana, haleluya! Abavuganye n'Imana, haleluya! Ndagira ngo muhaguruke muri iki giterane dutere haleluya eshatu, tubwire Imana ko tururimo. Abadayimoni baradusuzuguye, tubwire. Abacuranzi baracyahari di? Umva, oya uracyahari. Niba Imana yarakoze, tugiye kubwira Imana ko yigaragaje, tugiye kubwira Imana ko yaduhaye agaciro. Turagendana muri haleluya. 1, 2, 3. Haleluya! Ongera uzamura ibiganza imbere y'Imana, gira gutya, bwira Imana ko bigishoboka, bwira Imana ko bigishoboka. 1, 2, 3. Haleluya! Zunguza ibiganza imbere y'Imana, bwira Imana ko bishoboka, bwira Imana ko ariyo yabikoze. 1, 2, 3. Sawa, ariko uretse iri teraniro bigaragara ko rihari, n'abacuranzi barahari, n'abacuranzi barahari. Yes. Aho. Sawa. Yesu niwe nihishemo yambereye ubuhungiro. Bibiliya iravuze ngo imitima yabo ihurwa ibyo kurya iyo biva bikajya, bakegera amarembo y'urupfu, maze bagatakira Uwiteka bari mu byago, akabakiza imibabaro yabo, akohereza ijambo rye akabakiza indwara, akabakiza kwinjira mu mva zabo. 21 aravuze ngo abo bashimira Uwiteka kugira neza kwe n'imirimo itangaza yakoreye abantu. Amen. Abo bashimira Uwiteka kugira neza kwe n'imirimo itangaza yakoreye abantu. Amen. Yesaya ibice 46, turasoma ku murongo wa 8 a yonyine gusa. Niba mwahageze reka dusome ijambo ry'Imana. Bibiliya iravuze ngo nimwibuke ibyo mwerekane ubugabo bwanyu, mufunge Bibiliya. Niko Bibiliya ivuze. Yesaya 46 umurongo wa 8 a yonyine gusa. Haravuze ngo nimwibuke ibyo mwerekane ubugabo bwanyu. Amen. Ariko Imana yacu iraryoshye. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Bibiliya iravuze ngo nimwibuke ibyo mukabyibuka. Iravuga ngo mwerekane ubugabo bwanyu, ukibuka ko amaguru yawe ariho, abandi yaracitse bari mu mbago, ukibuka ko uhumeka abandi bari muri bomboni, ukibuka ko wabyaye abandi barababuze, ukibuka ko urwubatse abandi zarasenyutse, ukibuka ko abawe bariho abandi barabashinguye, ukibuka iminsi Imana yabanye nawe. Yavuze ngo muri iri teraniro werekane ubugabo bwawe. Niba ariyo yabikoze nawe uyiyereke muri iyi teraniro, ikaba ariyo yakurinze ikaguha izina witwa, nawe werekane ko ari Imana yabikoze mu izina rya Yesu. Bwana sifiwe. Ndahamya ko dushingiye ku mateka Y'urugendo rw'ubuzima wabayemo, biragaragara ko imbabazi z'Imana arizo zitumye umera uko umeze uko nguko, naho ubundi ibyawe biba byararangiye kera. Niko uyu mwanditsi yanditse, ni Dawidi. Aravuze ngo: "Mwibuke yuko hari igihe imitima yanyu yigeze guhurwa ibyo kurya iyo bijya bikava, igihe mwari mwegereye amarembo y'urupfu." Ngo ariko mutabaje Imana gusa, muyitakiye, yumva gusenga kwanyu. Ngo irangije ibakiza imibabaro, ibakiza ibyago. Ntiyarekeraho, ngo yohereza ijambo ryayo, riraza ribakiza indwara zikomeye, ribarinda kwinjira no mu mva zanyu muba mwarashyinguwe. Ageze kuri 21, abwira iteraniro ry'Abisirayeli nk'iri ryateranye, aravuga ngo: "Nimwibuke ibyo, mukibuka iby'Imana yakoze, mushimire Imana kugira neza kwayo n'imirimo itangaza yakoreye abantu." Ndagira ngo dusoreze aha. Kandi uwo mwami yamagira neza, uwo mwami yamagira neza, uwo mwami yamagira neza, uwo mwami yamagira neza, alelu. Warahabaye Mana we, warahabaye cyagihe, warahabaye Mana we, warahabaye cyagihe. Oh, warahabaye bikomeye, warahabaye ndakubona. Ki? Aleluya! Nimwibuka ibyo, ukibuka Imana mu buzima, ukibuka Imana mu mateka, nawe wenarasi mandowa wepefozai again, wenarasi mandi wirefo refayi, nawe winibone tano, wereke Imana yuko uri umugabo wo guhanya ibyo yakoze. Ninde udafite umwana wasigaye mu rugo muri iri teraniro, abawe ukaba wabagendanye? Twamusize rimwe dusanga bamwanduje sida kuva afite imyaka 5, agize 20 abana n'ubwandu bwa sida, arya imiti y'abarwayi, kandi abahura basiga ugasanga Imana yabarinze. Iyo basize usanga ari bazima, kandi ubaroga ari hafi yabo, ukwanga yirirwanye nabo, ariko Imana ikamurindira mu gihe udahari. Wataha ugasanga yaburiye, yaragiye kurwara bwake, muri ubwo burozi hakabamo vitamine ituma amenya ubwenge ku ishuri, akagira amanota meza. Burya niyo yabikoze. Nibuka kare yabaye mu ruhande rwawe, ntiwemere gutahura urusengero rusa gutya mu izina rya Yesu. Batubwiye ngo barasaba 19,376,000. Mana, ntago nashingira ku byo wakoze ngo mbike miliyoni 10 kuri konte, inzu yawe isa gutya. N'5 nazitanga, na 7 nazitanga. Mureke dukorere Imana, natwe tuyereke yuko ibyo yakoze turi abagabo guhora tubihamya iteka ryose. Ninde muntu ubaye uwa mbere cyangwa uwa kabiri akagera hano nka mikorofone akavuga ngo: "Nshingiye ku by'Imana yakoze kubw'imbabazi zayo"? Perezida kaje hano se? Perezida kaje hano, mu mindi mikorofone, mu mindi mikorofone, mu mindi mikorofone, mushakire mikorofone. Sawa, aho ubanza ari we Imana yavuzeho wenyine gusa akabyumva. Iyo haza kugira undi muntu utekereza ineza y'Imana, yakagombye kuba yageze hano. Ubu hari abantu baparitse amamodoka hanze. Ari mu mibanire yacu n'itorero paruwasi ya Remera, ndetse by'umwihariko itorero rya Kirambo n'irya Rambiri. Nk'ibyo rero turashima Imana cyane kubera ko yabanye n'abateguye iki giterane kandi bakagitegura bagisengera. Ntabwo ibi bintu ari ibintu ushobora kuvuga ngo ni mekanike, ahubwo ni ibintu Umwuka Wera ashoreye. Ari hano Ndambira, ari Remera, ari mu Kirambo. Biragaragara yuko hari imbaraga zahuriye hamwe kugira ngo iki gikorwa kigende neza. Dushimiye Imana rero yumvise gusenga kwacu. Icya kabiri, turashima kandi inama mpuzabikorwa y'iri torero rya Rambira iyobowe na mwarimu. Bagize kwizera kuri hejuru, bagira kureba kure, bagira no gutekereza bigari biri no mu cyerekezo cy'igihugu cyacu, yuko utagomba gutekereza ibintu bigufi. Rero ihishurirwa ryo ryavuyemo iki gikorwa. Reka nabo tubashimire, kandi kugira ngo tuze kubashimira hamwe tudafashe umwanya munini, turongera kandi gushima Ambasaderi Mudenge. Ambasaderi Mudenge Imana yahagurukije kugira ngo atubere uhuza n'Abanyakigali, si bo bonyine, ndetse n'Abanyarwanda hirya no hino bakunda gusenga. Mu by'ukuri Imana yamugize umuyoboro w'umugisha, kandi umuhati wo gusenga Imana no kuyikorera ibyo bivuyemo ubufatanye butumye hano Irambira hakorwa iki gikorwa, ndetse muri paruwasi ya Tyazo, ururembo rwa Gihundwe, hakaba habonetse umusaruro w'ubufatanye ukomeye, kandi tubishimiye Imana. Turashimira rero kandi paruwasi ya Remera. Paruwasi ya Remera barabandikiye kandi baradusubiza bemera kuduha korali Besareri. Korali Besareri rero yaje kubwo kumvira, kandi kumvira ni umugisha. Turabashimiye kubera ko ntabwo ari amakorali yose yashobora gufata urugendo rungana gutya, bakoresha imbaraga zingana gutya, amara iminsi 2 ari mu mavuta akora umurimo w'Imana. Rero twabigiyeho ibintu byinshi tutabasha kurondora. Maze imyaka 25 muri uyu muhamagaro wa gishumba, nakiriye amakorali menshi aturutse ahantu hatandukanye. Hari n'abo nagiye nakira baturutse mu mujyi wa Kigali, ariko ni ubwa mbere nabonye korali yujuje ibintu bitatu bya ngombwa bikwiriye umupantekote. Icya mbere gihite kigaragara iyo ugiye gukora ivugabutumwa ni ukureba uko uhagaze imbere y'abakirisitu. Rero mufite imyambarire myiza y'abapantekote, Imana ibahe. Icya kabiri ni indirimbo zirimo ubutumwa kandi bwumvikana neza. Icyo ngicyo nacyo ni ikintu gikomeye, kandi ubona zose zigenda zigusha ku ntego. Icya gatatu nanone ni ivugabutumwa mu bikorwa. Ibi bintu bitatu mvuze, ari imyambarire, ari imiririmbire, ari n'ubutumwa bujyanye n'ibikorwa, mwese turabibashimiye kandi mbikoze mbikuye ku mutima, kubera ko nabaye mu materaniro menshi kandi nabonye hano hari umwihariko. Tukaba rero dushimira umushumba wanayoboye korali Besareri ya Remera, uburyo yitanze akabana nayo, akabana n'umukumbi, kandi mu by'ukuri byahoze ku mutima by'umwihariko nk'uko yabivugaga. Pastor Safari twarabanye, twakoranye umurimo w'Imana i Gihundwe, twariganye i Gisenyi, twasangiye byinshi, n'iwanjye mu rugo yari ahari. Ubu rero kumva ko ariwe waje ayoboye iyi delegation byahoze ku mutima. Umushumba, Imana ibahe umugisha kandi bakomeze kumuhamagara.